Kazuba ra. Mukecuru, bite? Ni byiza, mwana wa. Umeze nabi wa muntu we. Nanjye mfite ibibazo, abantu bari kunshyiraho pressure. Hari ibintu abantu bose biharaje bari kuvuga by'imyeyo ngo bakurura Yampaye. ku mugore wawe. Gukuna, babyita gukuna. Gukuna. Nari nzi ko ari ugukurura, ko umugore wanjye atayikuruye. Wangiriye inama, ubundi imyeyo imara. Yampaye inka da, icyo ni igikonokono ubitse mu nzu. Uti iki? Igikonokono. Muri ya njuma yawe ihetse buno ryikoreye buriya hagati ni ikibindi cyibereyemo, nta myeyo. Yampaye. Ese ahubwo ikintu ndi kwibaza, nawe ndumva ushobora kuba ushaka kumbeshya. Oya, simbese imyeyo. Mbese Imyeyo ni ibiryo wenda tuvuge by'abagabo. ko ntayizi, imyeyo ya made in Rwanda ibaho, ntikorerwa nko mu Bushinwa? Ngaho nyumvira iyi ntumbi y'umugabo. Hajya ufite imyaka ingahe? Si 28? Urumva ibintu byo Oya, ahubwo ni 30, ugatsindwa n'Imana wari ubyemera. Nari nkuyemo ibiri narwaye. Urakarwara impiswi. Ubundi kera iyo umugore yarongorwaga ataracimye, babyita gukuna. Gukuna. Bafataga ikibindi bakagisubizayo iwanyu gishinzemo umuheha, bakakwereka ko umwana batamwigishije umuco. Niko imyeyo ni ibiryo by'abagabo. Ese iyo myeyo urayigira wowe? Yampaye ko mpetse imyeyora, ko nge najyaga kuri wese nkamena urwabya nkayifatiraho itarehe. Waje kunyereka se uburyo imeze? Oya, tugende nyikwase urebe ko uzasubira mwarama buno mugore wawe. Iyanjye kwa iyanjye ikaba iya kera, nkayikuruza amavuta y'inka, nkayikuruza imisegonda 3, nkayikuruza amababi y'ibikoro, maze ikagenda ikaba miremire. Aho nyumvira cyacyaka yewe, ubundi ubwo uzi kuyikubita. Ari kunsobanurira neza ahantu. Uri gutera akabariro? Gutera akabariro ndabizi. None se wakigoryiwe ko numva ibibamo? Nibyo gusyoka. Nuko niyo mpamvu ngenda ku idirishya ryanyu nkumva muri gukatira.